Urakaza neza mu rubanza, kandi nukomeza gushidikanya urajya mu muriro utazima. Kurakidube ntarayiririmba, Mugumarire ntarayiririmba, n'amasabo ntarayiririmba, Jumvuhore ntarayiririmba, nanje ubwanje sindayiririmba. Inuma zaho ziraguguza numva. It was at this moment Si that he ibyo knew nakubajije, he fucked up. kandi ufite ibyaha byinshi cyo gusambanya abakobwa b'abandi. Merewe kugira umuhungu uzaje kumva wumva aratoboye ijambo akavuga ngo utujyame abaga ryamureca. Ibyo si byo nakubajije, kandi muri Bibiliya haranditse ngo umuntu uzaza kwihana yihane azamunagire mu muriro utazima. Ngo ntaharizo muri iyi Bibiliya. Uzi ko nta n'isoni ugira, ntugatinyuke gufeka Imana yakuremye. Ibyo mwigaga nta kinyabupfura kibagamo, mubaga muri kwiga iki? We Niwongera kuzana ibibazo noneho turahita tukujyanamo. Urabona ko twe twakubabariye. Ubu tugeze kuri level aho njyewe nawe dushobora kwicara tukaganira, ukambaza ibibazo nanjye nkakubaza ibindi. Ubu noneho nta mikino mfite, ugiye guhita ujya mu muriro utazima, kandi nugeramo urahita upfa. Gatama ka Yezu ndanezerewe cyane, tumwungeri mwiza arankunda ndabizi. Noneho ndakubabariye, ngaho ririmba indirimbo imwe y'Imana uhita ujya mu ijuru. Agura bambaye imbote. Sabe? Yewe data we, urashinga amavi babisoze cyangwa uratega umusaya abahanda.